Amahoro amahoro muvandimwe, ndagusuje mu izina rya Yesu. Mana ibane natwe twese muri aka kanya k'ijambo ry'Imana. Kadusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe ibice 13 dore ku murongo wa mbere. Hari ijambo rivuga ngo haduka inyamaswa ivuye mu nyanja. Ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'ayaruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Cya kiyoka kiyiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira, baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya iyo nyamaswa bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imara amezi 42. Ibumburira akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Ihabwa gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya. Umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi niyumve. Nihagira ujyana abandi w'iminyago, nawe azajyanwa nk'umunyago, kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota. Aho niho kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwabo. Dukomeze. 11 aranditse ngo haduka indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo. Ihata isi n'abayibamo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Kandi tugeze ku murongo wa 13. Handitse ngo turi gusoma igitabo cy'Ibyahishuwe Yohana igice cya 13 kigeze ku murongo wa 13. Kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyobesha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa. Ibabwira kurema igishushanyo cyayo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose. Umurongo wa 15 tuwusubiremo. Ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicisha abatakiramya bose.
itera bose, aboroheje, abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Aya magambo arakomeye, ariko tuyumve mu izina rya Yesu. Kadusome n'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igice cya 13, dore ku murongo wa 24. Hari ijambo rivuga ngo ibyo kugaruka k'umwana w'umuntu. Ariko muri iyo minsi, hanyuma y'uwo mubabaro, izuba rizijima, n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje ku bicu, afite ubushobozi bwinshi n'ubwiza. Azatuma abamarayika ateranye intore ze mu birere bine, uhereye ku mpera y'isi ukageza ku mpera y'ijuru. Nuko rero murebere ku mutini, niwo cyitegererezo. Ishami ryayo iyo ritoshye, ibibabi bikamera, mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo bisohoye, muzamenya yuko ari hafi, ndetse ageze ku rugi. Ndababwira ukuri yuko ab'ubu bwoko batazashiraho kugeza aho ibyo byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko uwo munsi cyangwa icyo gihe ntawe ubizi, naho abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana w'Imana, keretse Data. Mujye mwirinda, mube maso, musenge. Uyu murongo niwo ngira ngo dusobanure akanya gatoya, hanyuma twinginge Imana dukuremo isomo ryitwa gusenga, kugira ngo duhumuke turebe uko ibihe bimeze. Mujye mwirinda, mube maso, musenge, kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. Ni nk'uko umuntu wasize urugo rwe ajya mu kindi gihugu, aha abagaragu be ubutware, umuntu wese ahabwa umurimo we. Ategeka umukumirizi kuba maso. Dusubiremo iri jambo, ategeka umukumirizi kuba maso. Bene data, iki ni igihe cyo gusenga, iki ni igihe cyo kuba maso, hari uburiganya bwinshi bw'umwanzi. Ariko hashimwe Data wa twese, ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko ibyo byose biriho, ariko ritorano mera forelalaga, urufatiro rukomeye rw'Imana bacyahagaze, kandi rwanditseho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Imana itugirire neza. Nuko namwe mube maso, kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo, niba ari nimugoroba cyangwa ari mu gicuku cyangwa mu nkoko cyangwa umuseke utambitse, atazabatungura agasanga musinziriye. Icyo mbabwiye ndakibabwira bose, nti mube maso. Ni muri Mariko 13 umurongo wa 37 niho tugeze. Haranditse ngo icyo mbabwiye ndakibabwira bose, nti mube maso. Imana ishimwe. Uri Imana yera, uri Imana ikiranuka, izina ryawe nirihimbazwe. Demo la roferestiko taragano melala sera.
L'anno me le fola minili piano fole stikota la grano zalala. E disiri ni mili granomala bele lela kota sai ma. Shedo stikota la wakari fole mangola bela. Zene sirino o grano felema. Mani chinige choko gira ngumuka wawera ugenge kandi wiyembaraga ganza tegeke. Bantu bayibongera bahumuke babe maso. Kumwanzi yaba yibikarito byinshi agakiga ku maso y'abantu. Ariko nushimwe kuri Imana ikibere yabera bawe maso. Uyu mwanya rero ntabari twe nubwo izina rye riganze. Ijambo reka rigira imbaraga mu matwi y'umuntu wese uryumvishije. Tera folema la pelegrano la rasi era. Kugira ngo abantu bongere bahumuke babe maso Mana bakanguke. Ibyo byose bisabye mu izina rya Data wa twese ndetse n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Imana ishimwe. Aya magambo dusomye reka ashigikirwe n'imbaraga z'Umwuka wera mu izina rya Yesu. Narayengizi yerekwa Imana yansanze iransura irambwira ngo utegereze. Iramagurutse irambwira ati icyo ngiye kukwereka ukirebe kandi ukitegereze ugifate mu mutwe kandi ntubigire ubwiru ahubwo ubitangariza abantu banjye. Nagiye kubona ngo ni umudamu garagara ko ari munini muremure ushinguye. Mbona ahetse umwana w'uruhinja ashyizeho n'agashuka umwana atwikiriye mu mugongo. Uwo mudamu yarateze igitambaro neza akenyeye rwose ubona aberewe. Hanyuma umudamu ngiye kubona mbona mu mutwe we yinjiwemo n'ikintu n'imyambi myinshi. Imyambi impande zose yaramwinjiye. Ndabaza ngo biriya bisobanura iki? Umwuka arambwira nagiye kubona mbona umwuka umuyaga urahushe numva ijwi rivugiramo. Umwuka arambwira ati ririya ni itorero ryanjye kandi n'Umwuka wera arimo. Uwo mudamu asobanura itorero, uwo mwana bari umugonga asobanura Umwuka wera. Hanyuma icyo gitambaro arateze gisobanura agakiza. Yari afite na Bibiliya mu ntoki isobanura ijambo ry'Imana. Umwuka arambwira ngo ririya ni itorero ryanjye ariko umwanzi arimo ararirasa rifite ibikomere byararashwe mu mutwe. Uwo mudamu yari afite imyambi yamwinjiye. Umwuka arambwira ngo iriya myambi ubona yinjira mudamu mu mutwe ni ibitero ni ukuraswa. Ngiye kubona mbona mu bihaha by'uwo mubyeyi mbona uramutse ubikamuye havamo umushongi umeze nk'ibyondo. Nabonaga ari umushongi umeze nk'ubuki ariko bisobanura ngo ibyo bihaha byahumetse nabi bimaze guhumeka nabi muri byo haragenda hirekamo ibintu by'umukara ku buryo biri kwangirika mu buryo bukomeye. Ayo ni amagambo akomeye. Imana irambwira ngo iryo ni itorero. Nasobanuje ikibyo ubusobanuro bw'ibyo bihaha. Numva Umwuka arambwira ngo iryo ni itorero ririmo inyigisho z'ibinyoma. Itorero aho ryagahumekeye ririmo rirakira inyigisho z'ibinyoma bigatera abantu kubura imitima, bigatera abantu kwibagirwa iby'ubwiru bw'Imana, bigatera abantu kwibagirwa agakiza nyakuri, ahubwo bagafata ibintu biri aho by'ibishushungwe, ibintu bimeze nk'indabyo. Ururabyo iyo urusoromye urarutaka nonaha mu kanya rugahita ruraba rukuma kubera ko ibyarwo ni iby'akanya gatoya. Ariko Imana irambwira ngo mbwira ubwoko bwayo musenge kandi mube maso kuko umwanzi ari gukoresha uburiganya, ari gukoresha uburyarya, ari gukoresha amajobera, ari gukoresha imyuka mibi. Nibwo nagiye kubona mbona abantu benshi bararyamye mu mazu yabo, nkabona abantu bafite imyuka ibatera, nkabona inzoka ziraza mu nzozi z'abantu, nkabona abantu bafite imyuka bararota abantu bapfuye kera, nkabona abantu nta mahoro bafite baryamye, nkabona marayika w'Imana harimo kuza gusura abera, yabageraho agasanga bafashe ibizira barabizirura bibagirwa Imana, bimura Imana, baryohewe n'isi, bityo bafite abadayimoni babararira, bafite za kande zibararira. Marayika w'Imana arambwira ati dore uriya yari umukozi wanjye ariko kubera ubusambanyi yarasambanye kugira ngo abone akazi, niyo mpamvu ubona dayimoni amurarira, niwe umucungiye umutekano. Ngiye kubona marayika arongera arambwira ati dore uriya agaragara nk'umuntu ariho ariko nta buzima afite. Ni umuntu ugaragara nk'ariko nta buzima afite. Kubera iki? Yarapfuye mu mwuka.
iyo karande kubera yafashe ibizira akabizirura, karande zaho yavutse mu muryango yavutsemo, kubera yongeye gufata ibyaka akabinywa nk'unywa amazi, karande zamujeho arara yikinisha. Ni abadayimoni, dore ukuntu yikinisha, Satani amuhagarikira amufitiye uburinzi. Imana irambwira ngo abantu b'Imana musenge. Imyuka iri kuza igafata abantu, ugasanga umuntu yarasengaga yiyiriza afite ibyo imbere y'Imana, nta gusenga. Niyo agiye kuryama aho kugira ngo asenge isengesho yumva ko rikoze ku mutima w'Imana, arasenga akavuga amagambo nk'atatu agahita asinzira ngo Mana wabibonye. Imana irambwira ngo ubwo ni ubuhenebere, uko ni ugusinzira. Ariko ijambo riratubwiye ngo nimukanguke kandi mube maso. Ubu butumwa ukibwumva, ukiri umwete wo gusenga kugira ngo ube maso, kuko igihe kibaye kibi kandi kigoye umuntu wese utuye kuri iyi si. Icyo Satani agambiriye ni ugufata umuntu akamutwaza igitugu, akamwibagiza ko Imana n'imbaraga zayo ibyo bibaho. Ariko hahirwa uhungira ku Uwiteka. Kandi nubwo ibyo byose biriho, ijambo ry'Imana riravuga ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, kandi wanditse ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Leno salage ena bela solitara bra. Ngushaka kuvuga izina ry'Uwiteka abanza ave mu bidatunganye. Ko uzi ko umuremyi w'ijuru n'isi ariho, n'iki kikwibagije? N'iki gitumye impamba y'urugendo ikwibagiza intego y'urugendo? Ibi bintu tubona, ko uzi imyaka umaze, uzi usigaje igihe kingana iki kuri iyi si, wabaye maso ukamenya uko ubugingo bwawe buhagaze. Yesu yaravuze ngo ntimuzishimire yuko abadayimoni babumvira, kubera ko ibyo Kristo yanyerekaga, ibyo umwuka yansobanuriraga, yanyerekaga ko abantu bamenye Imana, ariko hanyuma bakaza gufata ibizira bakabizirura. Ariko Imana itugirire neza. Yesu kwigisha abantu akababwira ngo ntimuzishimire ko abadayimoni babumvira, ahubwo muzishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Yesu akavuga ngo ibintu mukwiriye kwishimira si uko mufite amazu meza, si uko mufite abagore, si uko mufite amafaranga, si uko mufite bizinesi cyangwa mufite imiryango, ahubwo nimuzishime nihagira umuntu batuka akabarenganya abahora izina ryanjye. Muzishime muzanezerwe kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu gihugu cyo mu ijuru. Muririmbyi 108 mu ndirimbo zo gushimisha Imana hari imbere mu ngewe ndi umukristo, leno talasi era ledo grano felepa tanoma asa. Hari mu ngewe ndi umukristo, haravuga ngo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye kikanyibagiza ibyago byose. Haravuga ngo nintumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Hole sini herobe grano fera. Wowe unejejwe n'iki? Mbese unejejwe no kuri umukristo cyangwa n'ubukristo warabutaye, ahubwo wafashe ibizirura bizirura, usigaye waribagiwe Imana, ntiwamenye ko Satani yakwinjiriye. Hari kuba ari umunyabwenge wakwita ku iherezo ry'ubugingo bwawe. Abantu mwarasengaga, abantu mwararirimbaga, abantu mwakoraga Imana, ariko ijambo ryatubwiye ngo nyiruka agiye kugenda afata abagaragu be abaraga imirimo barayikora neza. Wowe ibibitsanyo by'Imana biri muri wowe, gukorera Imana, kuririmba, umutima w'urukundo no gusurana, ibyo byose byari ibyo byabaga muri bihesha Imana icyubahiro. Ariko warabitaye umaze kubitumira nk'abandi bose. Ariko niba utakangutse ngo ube maso, leno mafo taradogano felastima, dore uburiganya bw'umwanzi burakujyanye, ugiye kuyoberwa isurimo. Ariko ndakubwira ba maso, wongere usubire ku byiza byo gusenga. Kera wajya kugira ikintu cyitwa amateraniro yo mu mutima, wagenda ukumva ufite ibihe byiza, ukumva ufite zaburi n'irimbano by'umwuka muri wowe, waba uri mu muhanda ukumva imbaraga z'umwuka wera ziri kumwe nawe, ukumva urakomeye, leno saragrana, ukumva Kristo ari muri wowe. Ariko muri iyi minsi waracanganyikiwe, wari ufite imbaraga z'amasengesho, ahantu hose ugera abadayimoni bacanganyikirwa. Ariko muri iyi minsi waracanganyikiwe ari wowe, kuko wasinziriye. Ariko iki ni igihe cyo kugira ngo ukanguke ube maso, imbaraga z'Imana. La nomera ijambo ry'Imana riravuga ngo negide sikota la pera, ushaka kuba mukuru abanza amere nk'umwana mutoya. Denifi era nkomeza tunyurekwa nabonye kugira ngo dusenge. Umudamu nari maze kubabwira ibye, maze kubabwira uko namubonye mu mutima uko ibihaha byabaye,
kubwo kwakira inyigisho mbi. Inyigisho ariko zizirura ibintu bizira ni inyigisho ki? Reka tuvuge kuri iri jambo. Ubusanzwe mu buzima bw'umuntu, iyo ukoze ikintu cyiza kigira ingaruka nziza. Iyo uri umuntu ukunda kugira urukundo, ukunda gusabana n'abantu, ukunda abantu, ugakunda n'Imana, abantu bose bakwiyumvamo, ku buryo ushobora no kugira ikibazo watabaza umuntu wese akagira ishyaka ryo kugira ngo ugubwe neza, kuko bakuziho ko uri umunyangeso nziza. Ariko iyo uri umuntu udafite Imana muri we, nuko ngo udafite Imana muri wowe uba uyoborwa na kamere, kandi ibintu bya kamere ntibinezeza Imana. Buri umuntu wuzuye ibyaha. Iyo ugize ikibazo ukaba watabaza aravuga ati ni runaka, ati ni mu mwihorere, uriya ni nako yabaye. Ibyo mbivugiye iki? Iki ni igihe cyo gukanguka, tukaba maso, tugasenga. Satani ari gukoresha uburiganya, ari gukoresha imyuka myinshi. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mbona inyamaswa ivuye mu nyanja ifite imitwe 10 n'amahembe 7. Iyo nyamaswa ngo ihabwa ubutware na cya kiyoka. Icyo kiyoka kivugwa ninde? Ni Satani. Iyo nyamaswa ngo ihabwa ngo gutegeka abantu bari mu isi bose, ngo kandi yari ifite uruguma rwayishe. Ngo hanyuma ngo haduka indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Iyo nyamaswa ngo ifite amahembe 2, ngo imeze nk'ay'umwana w'intama. Iyo nyamaswa ngo ihabwa ubutware nanone bwa ya yindi ya mbere ndetse na cya kiyoka. Ngo iyo nyamaswa ngo ihabwa kukimanura umuriro, ngo iyobesha abantu bose bari mu isi gukora ibyo bitangaza. Iyi ni imyuka yateye y'abantu bakora ibitangaza, bafite imbaraga tutazi ahantu zavuye, ariko wakabaye maso, basenga ku giti cyawe, Imana ikagukora ku maso, ugahumuka, ukamenya aho iby'iyi minsi ndetse n'ibihe biri kwerekera. Imana itugirire neza. Jealousy et la bella tandomi erifole granoda lipri fole lala azole grana nesira azomere grano mela ala. Umwuka w'Imana arimo araniha cyane, ababajwe n'intore zayo zakoreraga Imana zibirimo neza, zibikunze ubugingo bwabo ari buzima, ariko bakaba barapfapfanye. Irari ry'iby'isi, ibyaha no kugotomera iby'isi, ibyo byabajemo. Ariko ndagira ngo mbabwire, Antikristo arimo arakora, imbaraga z'imyuka mibi zirimo zirakora. Reba, ubusambanyi bwarateye mu rubyiruko, ubusambanyi bwarateye mu batoya n'abakuru, ibyaha biragwiriye, impfu z'amajoberane, indwara z'amajoberane, ibyorezo biragwiriye. Ariko ndagira ngo mbabwire, umuntu uri muri Kristo Yesu afite ubutware, afite ubudahangarwa, afite ubushobozi, edinanome la fole paragra. Ariko reka nkubaza, nimba wizera ko Kristo ari umwana w'Imana, ukizera ko yapfuye ku musaraba akazuka ku bwacu kugira ngo aducungure, ukaba waratuje akanwa ke ko ari umwami n'umukiza, ukaba waratuje akanwa kawe ko ari umwami n'umukiza n'ubugingo bwawe, kandi ukizera ko Imana yamuzuye mu bapfuye, uwo Kristo ariho, ntabwo apfa kandi ntabwo ahangamuka, ntarwara, ntarogwa, ntahumanwa, ntatongerwa n'ikintu cyitwa inyazi. Nimba uwo Kristo ari muri wowe atabasha guhangamuka, urumva ari iki cyaguhangamura igihe Kristo ari muri wowe? Renisitarama aga. Uzi ikintu gituma ubwoba bwateye abantu muri iyi minsi? Nibyo biragoye ngo abantu ntibagisenga kubera ubwoba, kubera impunga, kubera intambara, kubera indwara, ibintu birakaze. Oya, ubwo bwoba ni ubw'abadayimoni. Kristo nimba ari muri wowe, nta bwoba ukwiriye kugira, ahubwo nimba uzi ko umaze guterwa n'ubwoba, ubwo baga imbere y'Imana cyage akaba atari kukibika imbere y'Imana, ongera usenge, Imana iguhumura amaso, urebe kandi witegereze. Reno daramevo shalagranosita nepita la loza alogranomedamo volimiri pelaya sheregranosala tala lance limita nozegranofe palal rano talasi lini mangola alobegridepo tala solema rifore perera la notisteko talasi heri mangola sida la pita noma asa elos. Imana ibabaye cyane kubera abantu bafite amabibiriya mu nzu zabo ntabwo basoma.
Imana ibabaye cyane. Umuntu agambira gusenga mu mutima we, ariko ibyo byo gusenga bikamukamukamo. Ariko ukwiye gusenga kubera iki? Itorero ryararashwe, ryakira inyigisho z'ibinyoma, inyigisho ziraho z'ibihuha zidafite ahantu zigeza abantu. Ariko niba ubaye maso cyangwa umunyabwenge, ongera usenge, wongera uvomererwe, Imana yongere kugarukeho. Imana itugire neza mu izina rya Yesu. Nongeye kubabwira iyerekwa ryakurikiyeho. Hakurikiyeho iyerekwa ryo kubona umutima w'uwo mubyeyi. Umutima we nabonaga ari nk'igiti cyatondagiwe n'igikeri. Mwuka wera ndabaza ngo ibyo bisobanura iki? Mwuka wera arambwira ngo abariya ni abantu nashyizemo itarama, nagize abakozi banjye, nahamagaye no kubahamagara nk'abaturage, nkabemera, nkabashyiraho ikimenyetso. Ariko bafashe ibyanjye barabipirata, barabihindura. Bamaze kubihindura, Satani arabinjirira. Ayo ni amagambo akomeye kuyasobanura n'ikindi gihe. Satani arabinjira, amaze kubinjirira, ijambo ry'Imana Imana yashyize muri bo ribohora, rikerekeza abantu mu bwami bwo mu ijuru. Satani araza abahindurira paje, abashyiramo ijambo ry'ibihuha ridafite icyo rimaze, ridafite aho ryerekeza umuntu. Nimwumve iri jambo. Bibiliya iravuga ngo, ijambo ry'Imana iravuga ngo, ibyo mbasezeranye cyangwa ibyo mbabwira ni ukugira ngo mbareme umutima w'ibizaba hanyuma. Reka tuze mu isezerano rya kera. Igihe kimwe Abisirayeli bagambitse mu kibaya, uwitwa Baraki ngo ababonye, ababona ni abanyamaboko. Yari afite umugabo witwa Baramu wari mu gihugu cyiwe. Aramubwira ati, Baramu, hari ikintu nzi muri wowe. Iyo uvumye, icyo uvumye kiravumika, kandi icyo uhesheje umugisha nabyo biremera. None genda ujya kumvumira buriya bwoko amaboko bufite bucogore. Baramu ngo agiye kubavuma kuko yabonagamo imbaraga z'Imana. Leno dala sirira gole mafone marabera. Nicyo nakubwiraga ngo nimba Kristo ari muri wowe, nta kintu kibasha kuguhangamura. Nimba Kristo ari muri wowe, nedisi elo marafe ega. Ahubwo kanguka usenge, umenye impamvu hari ibintu byakugizeho ubutware. Kuki inyatsi yaje, kuki indwara zaje, kuki karande zaje, kuki ibintu by'imivurungano byakujeho. Kubera iki nawe utazi surimo? Kuki utakigira imbaraga zo gusenga? Kuki Mwuka Wera atakikugenderera? Kuki kugira ngo urote ufitanye ubusabane n'Imana, ahubwo urote imbaraga z'abadayimoni? Kuki winjiranywe n'ibizira? Ni ukubera iki? Ni ukubera ko wafashe ibizira warangiza ukabizirura. Ntabwo uburinzi bw'Imana bukikuriho. Ariko ngo Baramu yitegereje mu Bisirayeli, ngo babonye, ngo abona muri bo harunzemo intare y'ingore. Ngo ariko iyo nari igiye kubaduka, ngo ibaduka nk'intare y'ingabo. Ababona mu budahangarwa, agira n'iyerekwa rikomeye cyane, ngo abona iherezo ryabo, abona batanga bakiranutse. Aravuga ngo bariya ni abanyamugisha, ntabwo bavumika, ngo ahubwo icyama nkapfa nkabo cyangwa nkaba nkabo. Aragaruka abwira Baraki, aramubwira ati, mva nkubwire, buriya bwoko ni ubwoko butavumika, ni ubwoko butuye ukwabwo, ni abanyamugisha. Nesiri torema la pifore granoma. Niko Satani nakubona mu mucyo w'Imana azajya ahora kugendera kure. Ariko impamvu ibiceri bikurira, impamvu ibintu byose byakuriye, impamvu ibiserebanya ikurira, impamvu intozi zikurira, impamvu ingurube zikuzenguruka, impamvu ugoswe n'umwijima, ni ukubera yuko wari ukangutse, igihe kikagera ugasinzira. Ariko ngera ukanguka ukorera Imana nuko bikwiriye. Lesina mafe egla. Iki ni igihe cy'abantu batewe ubwoba, ariko ni igihe cyo gukora k'umwijima, ni igihe Satani arimo akora, ni igihe Antikristo arimo akora. Ijambo ryatubwiye ngo iyo nyamaswa izategeka abari mu isi, kandi ntawe uzemererwa gutunda, nta n'uzemererwa kugira ikintu na kimwe akora, keretse ufite icyo kimenyetso mu kiganza cy'iburyo, cyangwa afite icyo ikimenyetso cy'iyo nyamaswa mu ruhanga, ariwo mubare w'umuntu 666. Ibyo bintu turimo turabyerekeramo, tukabona ni ibintu bisa nk'aho bisanzwe, kandi tukumva twamaze kubyakira. Kubera iki? Turasinziriye, ntabwo tuzi aho isi irimo itujyana. Ariko wakabaye maso, wakongera ugasenga, ukagira ubwiru bw'Imana muri wowe. Mana itugirire neza. Ngo Baraki yongeye kujya kubavuma, asanga ntibavumika. Abwira Baramu ngo ajye kubavuma, asanga n'ubwoko butavumika. Abwira Baraki ati, ntabwo byashoboka. Kandi Baraki yarashyize ibiguzi n'ibyo yari yamusezeranije. Ariko ndagira ngo nkubwire,
Satani yajyaga kurwanya muri cya gihe usenga akakubona, arangiza gutega ikindi gihe none warasinziriye. Ariko bamaso ukanguke. Ariko se ibihe wari ufite uracyabigira, gusenga wari ufite uracyakugira. Uburinzi bw'Imana, kera bajya kugenda umucyo w'Imana ukaba ukuriho, abadayimoni bakubona cyangwa izindi mbaraga bigahunga hakiri kare. Ariko ubu ngubu bihita biza kugusanganira nawe ukibura. Henita lasiri la lomegra novela pelesone la tostiko talaga. Ariko bamaso wongere wegera Imana, Imana ikugirire neza. Baraki yakoresheje ubundi buryo bwo kugira ngo Abisiraheli abafate. Satani ikintu arimo akoresha ni ugushaka gufata intekerezo z'abantu akazibagiza ko Umwuka Wera bose wapiraswe, agafata abantu akabibagiza ko Imana iriho, agafata abantu akabereka yuko bakwiye kuberwa n'isi ndetse n'ibyaha, kandi yuko nyine iyo umuntu apfuye nta bundi buzima. Ariko ndagira ngo nkubwire, ijambo ryatubwiye ngo uwo munsi ngo izuba ngo ntabwo risarasa, ngo ibintu bizahindukira, kandi uwo munsi Umwami Yesu azaziraho, ibintu byose bizamenyekana, ibintu byose ukora nta muntu ukureba, umenye ko ibyo bintu ijisho ry'Imana rirakureba. Reka nkubwire, nubwo abantu bavuga ngo Imana bageze ku rwego rwo gupinga Imana, ariko iyo ukoze ikintu kibi umutima wawe ugucira urubanza, bivuze ngo ijisho ry'Imana rirakureba. Uretse ko abantu bageze ku rwego rwo kuba ibicamuke, bakaba bakora ibyaha bakumva ntacyo bibatwaye, niyo mpamvu Umwuka Wera Imana atakibabamo. Ariko uba ari umunyabwenge wakongera ugahindukira ukambara imbaraga. Aya magambo ni ay'abanyetorero basinziriye kandi badafite ubwiru bw'Imana muri bo, barakorera ati Imana, ba ambasaderi Imana yagiriye icyizere, none barashayishije barasinzira. Ariko uzabazwa enotalafola erora hagole sirito mera lara granosine sheba me pene fode granopasta lano mestiko talagra. Imana iri kuvuga ngo nimube maso, mwongere mukanguke muyikorere, mwongere mukanguke mu by'iminsi bigeze. Imana iri kuvuga ngo nimube maso, mwongere mugwize n'ibyo gusenga, mwongere mu mitima y'inezeza Imana. Imibiri yanyu ntabwo muzi ko ari insengero z'Umwuka Wera, n'iki gituma imibiri yanyu mwagize uko mwishakiye erora. Ariko Imana izaza de topela stikola lovere pelelando granosita heri masiri novere pe granosala lola lai heri sitikotwala belai. Baraki ngo arangije yigira inama ngo afata ngo abamiti yanikaze, ngo arangije ngo abambika ubusa. Mundi mureke mbabwire, nubwo abantu mwafashe ibizira mukabizirura, ariko ntimukajye muvuga ngo gakiza kaba mu mutima. Ibintu birimo imbere biba bigaragara n'inyuma. Nubona umuntu w'umugabo ufite umusatsi w'umukara ariko Imana yamureka, yarangiza akawuhindura umuhondo cyangwa akawuhindura umutuku, ukabona umuntu w'umugabo wakabaye wiyubashye yambaye ipantaro mbese utamenya ukuntu iciye mu mavi, agenda mu muhanda yambaye isengeri gusa. Ukabona umuntu w'umugabo yabaye deforume mu buryo bw'inyuma, ukabona ni deforume, ukabona nta shusho afite, ukabona agakwiye kuba yubashye ariko uburyo agaragaramo ni uburyo mbese butamukwiriye. Niko no mu mutima we biri. Ubwo uwo muntu uzabona umuntu yambaye isengeri mu muhanda n'umuntu w'umugabo, ubone yafashe ubwanwa arabusokoza gutya bugeza aha, ubone ipantaro yayiciye mu maguru, ari umuntu w'umugabo hano ku mavi, ubone yafashe isengeri ayica hano ku gatuza cyangwa ishati ngo ni ubusirimu ni ubusitari, uvuga ngo afite agakiza mu mutima. Denilalogi destikotala belesi ela. Yesu yaravuze ngo igiti cyiza ni mukite cyiza kuko cyera imbuto nziza, n'igiti kibi nacyo ni mukite kibi kuko cyabegonefo penestando malabela asor hori grenomele sirinevole penestando la pila toketlai leno zaka. Imana tugirire neza, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Hedinostiko tala zole mara belastimo ofesti denimando ripela zo granoside lola maigerai. Baraki ngo afata abamidiyani kazabambika ubusa, niho naringeze mbabwira. Ari umuntu ubona buriya abantu bose mubona bagenda mu nzira ntabwo ariko ari abantu. Ubundi hari ubwoko bw'imbaraga nyinshi z'umwijima. Hari imyuka izamuka ku isi ikiyambika ishusho y'umuntu, bakaba ari abadayimoni. Ukabona umuntu arimo aragenda ukamubonesha amaso yawe, kumbi ni umudayimoni wiyambitse ishusho y'umuntu.
niwe wambaye ya myambaro igenda itera ubusambanyi ku buryo igitsina gabo cyose kimubona kikumva mbese ku buryo umukubita amaso n'umuntu w'umugabo uri igitsina gabo ukumva ugize irari ry'ubusambanyi. Waba ufite n'umugore wawe uwo mwanya ugahita upanga kumuca inyuma kubera iki? Ubonye umudayimoni agenda agutera ikintu cyitwa ubusambanyi, agutera ikintu cyitwa irari ry'ubusambanyi. Niko na bariya Baraki yambitse ubusa. Hedorest kotala feremala branome abamidiyani kazi. Amaze kubambika ubusa ngo bageze mu Bisiraheli, ngo Abisiraheli niko Satani akurwara, niko Satani agutegera ahantu hamwe hakura kujya kugutegera ahandi. Ngo amaze kubambika ubusa ngo bageze mu Bisiraheli, Abisiraheli bagira iby'ubusambanyi batangira gusambana. Niko Satani akwereka ibintu by'isi ukabirarikira, amara kubirarikira ukabijyamo ukibagirwa kongera kuba imbere y'Imana. Maso ya Satani akabarahumye ukaba usinziriye. Ariko iki ni cyo kugira ngo ukanguke. Abisirayeli barasambana, bamaze gusambana ngo Imana irarakara itangira kubateza mu gibirimbo. Bwa budahangarwa bwari buhariho butangira kubavaho kandi bari bafite ubudahangarwa. Icyambere bari bafite kutavumeka, bari bafite kutavogerwa, bari bafite guhora bafite intsinzi. Ariko ko bamaze gusambana ubudahangarwa bw'Imana bubavuyeho. Ariko ndagira ngo nkubwire wewe maso ukorera Imana kandi wongere uhumuke mu buryo bwo gusenga mu izina rya Yesu. Ariko ngo havuyemo umugabo mu iterano ry'Abisiraheli witwa Feniyasi mwene Elazari wa Aroni, ngo afata inkota, ngo afata umwishywa w'Umidiyani-kazi barimo basambana mu ihema ry'ibonaniro, ngo abatera inkota. Ngo Imana iravuga ati Mose mu iterano ry'Abisiraheli mbonyemo umugabo witwa Feniyasi mwene Elazari wa Aroni andwaniye ishyaka, none uhereye none njye nubwo ngo hari icyo nkoze. Rero reka nkubwire ongera usubire ku rufate rero ku magambo twasomye. Ndagira ngo nkubwire bamaso usenge. Isi igeze habi, isi iraruhije, isi iragoye, ni umwijima, nta mucyo uyirimo. Ariko hahirwa uwo bamaso agasenga. Ubwo bwari ubutumwa Imana yampaye ubwumvishije mu matwi yawe. Ongera ube maso usenge kandi uharanire guhindura benshi ku gukiranuka, kuko n'ubundi byari muri wowe urabipfubya. Kandi nimba warafashe ukuri warangiza ukakugoreka ukaba ukorera Imana ubizi. Ubundi iyo umuntu akorera Imana by'ukuri aba abizi, niyo akorera Imana ayiryarya nabwo aba abizi. Ariko ukimara kumva aya magambo leno fala lobela tolestanoma agole sirima, ushatse ukorera Imana kandi uyisengere mu kuri no mu mwuka, kuko uwo mubiri ufite uzawubazwa, uko uhagaze kose uzabibazwa. Enos le lopela lo natastiko tazome shedema fome la lopela lo lasti le tonema ngo tazapene fope shelo talomela ritopela lo mangolata dezinime fome la sirepo. Imana irimo iravuga ngo abantu yashizemo ibyayo bagafata ibizina barangiza bakabizirura. Igihe kirageze kugira ngo musenge mube maso. Imana tugiriye neza, kadusenga Imana. Abantu bajyaga bagira impano zo gusengera abarwayi bagakira, kirukana abadayimoni bitangaza bigakoreka. Ariko kubera ko ibintu byose Satani yabipirase kubwo yinjiye mu bantu, iby'Imana bisohokamo hinjiramo ibya Satani. Niyo mpamvu rero bivugwa ngo byarapiraswe. Abantu ntabwo bakizera Imana, ntibakibona ko n'umwuka wera w'Imana ariho. Ariko umwuka wera w'Imana ariho, n'itoro ry'Imana ririho. Nubwo wasinziri ushatse wagaruka mu bihe byiza byo gusenga. Nawe utekereze amahoro baba ufite. Muri mbere yavuze ngo amahoro Yesu abantu be agira akagero ntarondoreka, ajya humuriza abayafite, nutayata ntabwo wajya kurwaho. Wiringira Imana uyiringira, nabura amahoro meza adashira. Eliminilando liplaya vote lenilando la grasi linelodam liwakalipeya tino deshonesta shedofele mando liplanota wirigide lona zone mando bini seritore laya ikefotasti heni masolela agra
ni ukuri subira ku rufatiro, ongera usenge uhumuke, ongera ugire ibihe byiza byo gusenga, subira mu ijambo ry'Imana, subira mu gukorera Imana, kandi witinda ku bantu ngo abantu byagenze gutya na gutya, kandi ugire ikintu na kimwe cy'urwitwazo uzana imbere y'Imana. Aya magambo ni ay'abanyetorero, natangiye mbabwira yuko amagambo ari abanyetorero. Nimube maso, mwongere mukorera Imana, mwongere mukanguke, mwe gufata imizina ngo mubizirure, uhere mu gitwaro cy'umutwawe ukagera mu bworo bw'ikirenge. Ukwiriye kumenya ko ikintu gitumye ubayeho ari ukubahisha Data wa twese uri mu ijuru, kandi ugahindukira abandi umugisha. Ubundi le solemano ferepa lanome pini toleraloga, ko bubayeho nta kintu mari Imana, urumva uri kwerekera hehe? Ese urabona iki Imana igushaka hari iki? Nta kindi, ni ugusenga ugahumuka kugira ngo ikorere muri wowe kandi ivugire muri wowe. Notala ze granofita pelastola ilalo sin li pleni fode da man. Imana tugire neza, reka dusenge. Uri Imana nziza, uri Imana ikiranuka, niyo ufite ubutware, niyo ufite ubushobozi, ufite gukora, ufite gukiza. Uyu mwanya lolesi elo belo la romando ga shedo petano stikotala zolema silivera granomera bela lanse li foresti kotwala melotesa romera lone mangova bele star. Bantu babo ma itorero ryawe, iyi myambi yacinjiye nitoboka mu izina rya Yesu. Ibi bihaha ndasenze mu izina rya Yesu kugira ngo byongere bibe bizima. Iyi mitima niyongere bibe mizima. Reka abantu bawe mu mbaraga zo gusenga bongere bazihagararemo, bongere bagwize ijambo ryawe muri bo, kandi bakenyere ukuri. Herotarasi, marayika wiyita uw'umucyo kandi ari uw'umwijima wateye mu bwoko bwawe. Turasane gufata umushinya wawe wose w'Uwiteka, uwukongereza imbaraga zirwanya ubwoko bwawe. Niyo mpamvu nkwinginze ngo redagnosti kubwira isengesho, ongera urengera itorero, ongera urikomereza amaboko, ongera urengera ubwoko bwawe mu izina rya Yesu. Lelo madofi pelela logasi elasi. Imana itugirire neza, ndagushimiye. Amen. Itwongera tuzavuga byinshi, ariko icyo Imana igushakaho, wowe wamenye ubuntu bwayo ukava mu nzira nziza wari urimo, ugatana ugakerererwa ku bintu bibera mu rusengero, mu madini. Ongera wiyubake ubifashijwemo no gusenga, ongera wiyubake ubifashijwemo no gusoma ijambo ry'Imana, ongera wiyubake Imana iguhishurira umenye aho iminsi igeze. Iki ni igihe Satani, Antikristo n'imyuka iyobya birimo bikora. Uzabihishurirwa ute? Ikikwereka ko amaso y'abantu ahishwe ibyo ngibyo nuko iyo umuntu ahagaze avuga ijambo ry'ukuri, ntabwo abantu bamutega amatwi, ahubwo abantu bakeneye kumva ibintu biguruka byo mu kirere. Niba ushaka ubutunzi bw'isi ukabura ubugingo, Satani azakuremera inzira rwose yo kubikandagiramo. Numara kugera muri icyo cyiciro, abantu bari mu nzira y'ukuri uzavuga ko bayobye, uzavuga ko nta bwenge bagira, uzavuga ko nta n'Imana bazi. Ariko ubaye umunyabwenge, nawe wareba aho uhagaze ugasenga Imana kandi ugakanguka. Imana itugirire neza, Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma nimugubwe neza, mwongere ibyo gusenga. Ibyo mbibasabiye mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen.